Yesu ashimwe bene data, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya twavuze tuzajya dusangira ijambo ry'Imana. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana rero Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo turisangire, rikubake nanjye rinyubake. Reka dusenge Imana hanyuma dusangire ijambo ry'Imana. Mana, turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye kuturinda ukabana natwe iminsi yose, utugirira neza uko bukeye n'uko bwije, utitaye ku byacu bitari byiza, kubw'imbabazi zawe zihoraho. Uyu mwanya rero tugiye gusangira na bene data ijambo ry'Imana, ndakwinginze kugira ngo udufungure amatwi y'umutima kugira ngo ibyo twumva uduhe kubyumva ndetse no kubyumvira kugira ngo tuzarye ibyiza byo mu ijuru. Ubane n'umuntu wese ukurikirije ijambo, haba none ndetse n'uzarikurikira ku wundi munsi. Twese uduhe kugira icyo dukuramo kandi twubakike rwose. Urakoze kubyumvisha, tubisenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndongeye mbahaye ikaze rero mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Uyu munsi turasangira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 38, duhere ku murongo wa 11. Igitabo cy'Itangiriro ibice 38, duhere ku murongo wa 11, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Maze Yuda abwira Tamari umukazana we ati, guma mu nzu ya so uri umupfakazi ugeze aho umwana wanjye Shela azakurira, kuko yibwiraga ati nawe ye gupfa nka bene se. Tamari aragenda guma mu nzu ya se. Hashize iminsi umukobwa wa Shuwa muka Yuda arapfa. Yuda amaze kumwerera arazamuka Gitimuna, aho abagaragu be bakemuriraga intama ze, we n'inshuti ye Hira umunyaduramu. Babwira Tamari bati, sobukwe arazamutse agiye Itimuna gukemuza intama ze. Yiyambura imyenda y'ubupfakazi, yitwikira umwenda mu mutwe, arisesura yicara mu marembo ya Enayimu yo ku nzira ijya Itimuna, kuko yabonye Shela amaze gukura ntibamumuhe ngo amuhungure. Yuda amubonye agira ngo ni maraya, kuko yari yitwikiriye mu maso. Atambikiraho iruhande rw'inzira aramubwira ati, ndakwingize turyamane, kuko yari atazi ko ari umukazana we. Aramubaza ati, nituryamana urampa gisasuro ki? Aramusubiza ati, ndakoherereza umwana w'ihene mu mukumbi. Aramubwira ati, ingwate kugeza aho urampa ingwate kugeza aho uzamwoherereza. Nawe aramusubiza ati, ndaguha ngwate ki? Aramusubiza ati, mpimpeta yawe iri ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje. Arabimuha bararyamana, amutwika inda. Arahaguruka aragenda, yambura umwenda wo mu mutwe, yambara imyenda y'ubupfakazi. Yuda yohereza wa mwana w'ihene awuhaye wa munyaduramu inshuti ye ngo uwo mugore amusubize za ngwate. Aramubura, abaza abagabo bo mu mudugudu yarimo ati, maraya uwo ari he? Wari Enayimu iruhande rw'inzira. Baramusubiza bati, nta maraya uhari. Asubira aho Yuda ari, aramubwira ati, ntawe nabonye, kandi abaho bambwiye ngo nta maraya wari uhari. Yuda aramusubiza ati, nabyijyanire, twe gukorwa n'isoni, dore nohereje uyu mwana w'ihene. Maze aramubura. Aya magambo dusomye asa naho ari maremare cyangwa se ari menshi. Ndagira ngo dukuremo intego y'ijambo ivuga ngo, erega byose bizamenyekana. Byose bizamenyekana, ibyo dukora twiherereye, ibyo dukora twihishe, ibyo dukora tuzi ko abantu batazabimenya, Imana izabigaragaza. Aya magambo dusomye ni inkuru za Yuda ndetse n'umukazana we Tamari. Inkuru zigaragaza uburyo uyu Yuda yashatse kuriganya Tamari, ariko agakomeza ashaka kugaragara nk'umwere udafite icyaha, udafite icyasha, kandi yarahemukiye uyu mukazana we Tamari. Nk'uko bijya bigenda kenshi mu bantu, abantu bakora ibibi, abantu barariganya, abantu barahemuka, ariko bakifuza gukomeza kugaragara ari beza. Hanyuma izi nkuru zigaragaza yuko uyu Tamari amaze gupfakara, bari bamuhaye isezerano yuko mu muco wabaga ibyo bita guhungura, kumuha umuvandimwe w'uwo muhungu kugira ngo amubere umugabo, ari byo bitaga guhungura. Ariko ntibabikora, baramuriganya. Izo nkuru ngira ngo abazisomye barabizi, uwo muhungu bari baramwemereye baramumwima ngo bafite ubwoba ko nawe yapfa nk'uko abavandimwe be bagiye bapfa. Hanyuma rero uyu Tamari
ngo abantu bamugira inama bati sobukwe agiye kuza itimuna nuko ngo yigira inama yo kuyoberanya abantu barakuzi na satani arakuzi azagutegera aho intege nke zawe ziri satani yarazi yuko uyu mugabo bari bumutegere ku ndaya hanyuma uyu mukobwa yigira nk'indaya kuko uyu mukazana kuko yarabizi neza ko uyu musaza atari buharenge yaho intege nke zawe ziri nuramukuhaye urwaho satani aho intege nke zawe ziri arahazi azahita kwica kandi burundu wirinde satani atakwica kuko izo ntege nke zawe arazizi arindiriye gusa igihe gitoya uzamukingurira akaryango gatoya akinjira muri izo ntege nke zawe maze agahita akurangiza byihuse uyu mukobwa rero ngo yaragiye yigira nk'amaraya ahageze ngo uyu musaza aramubwira ati ese ntitwaryamana umukobwa aramubwira ati ese ni turyamana urampa gisasuro ki ati undaramubwira ati urashaka gisasuro ki undaramubwira ati umwana w'ihene niwe nshaka wo mu mukumbi undaramubwira ati nta kibazo turyamane ndaza kumukoherereza ariko umukobwa gukora ibintu yari yatekereje aramubwira ati uransigira ingwate kugira ngo mu gihe utaranyoherereza uwo mwana w'ihene ntabwo nabyizere hanyuma aramubwira ati se urashaka ingwate ki amwaka ingwate ikomeye cyane aramubwira ati urampa impeta yawe y'ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje ibyo byose ngo arabimuha amaze kubimuha bararyamana amutwika inda hanyuma Yuda asubirayo ngira ngo ahangaha twumvikane neza aha Yuda yasubiyeyo adafite impeta nk'isezerano adafite umushumi umugozi wayo adafite inkoni yitwaje uvuga ngo yaba amasezerano yaba ukuri kw'ijambo yaba ubutwari Imana yari yamuhaye byose yarabisize agenda ntabyo afite ariko akomeza kwitwa Yuda uku niko bimeze muri iki gihe dufite abantu benshi bitwa abapasiteri bariyambuye ubushumba rwihishwa barabusize mu marogi bariyambuye ubushumba rwihishwa barabusize mu ndaya barabusize mu bujura barabusize mu bindi byaha ariko iyo tubabona biba bimeze nka kwa kundi Yuda bamubonye babonaga akiri Yuda ariko nyamara ntiyarakiri Yuda kuko hari byinshi yari yasize hariya ntabyo yari agifite impeta nta sezerano yari agifite umushumi nta kuri yari agifite ubutwari inkoni yari yabisize nta kintu na kimwe yari afite kigaragara nk'aho ari Yuda nyawe ahubwo yari asigaye ari Yuda gusa Yuda uri aho ngaho udafite icyo afite kwa kundi tubona abantu mu makote bagenda ari amakote gusa ariko nta kindi ari kera habayeho nuko ngo aragenda afata wa mwana w'ihene mu mukumbi arawohereza urumva atangiye ibintu byo gukora ibintu rwihishwa kubera yuko ntakora asigaranye umushumi bawutwaye arohereza ngo agezeyo baramubwira bati nuko nta ndaya yahigeze nuko aravuga ati niba byijyanire ntidukwiye gukorwa n'isoni uku niko bimeze muri iki gihe abantu barimo barica umurimo w'Imana ngo kugira ngo badakorwa n'isoni ngo nimumureke aririmbe ntitugiye guseba nimumushyingire vuba vuba ntitugiye guseba ari umuryango wacu nimugire gutya na gutya dore bamuteye inda ntidushaka ko bimenyekana ari uwo mu batambyi ibi n'ibi ugasanga ibyo byose turimo turabihisha twamera nka Yuda ngo niba byijyanire ntidukwiye gukorwa n'isoni nyamara Imana iratubwiye ngo byose bizamenyekana nta kitazajya ku mugaragaro ibyo dukorera mu rwihisho Imana izabishyira ku mugaragaro ibyo dukora twiherereye Imana izabishyira ku mugaragaro iyo ukomeje ugasoma zino nkuru nk'uko twasomye ngo yarabararyamanye ngo amutwika inda iyo ukomeje ugasoma zino nkuru bivuga yuko ngo nyuma y'amezi nkangahe ngo nk'atatu ngo bavutumye kure bakamubwira ngo umukazana wawe ngo aratwite ngo hanyuma rero bamaze kumutumaho ko atwite kandi bavuga yuko afite inda yo gusambanya kuko byari bizwi ko nta mugabo afite n'uwagombaga kumucikura cyangwa kumuhungura yari uwo muhungu wa Yuda ntawe yari yamuhaye nuko bavuga bati Tamari rero ubwo yatwise cyangwa se yasamye inda y'ubusambanyi Yuda arababwira ati nimumusohore bamutwike kuko yakoze ikizira urumva arimo arashaka kudusebya nuko rero ngo baragenda batumye barasohora umukobwa kugira ngo bajye kumutwika nk'umuntu wazanye ikizira mu muryango ariko arababwira ati mbere y'uko umuntu ntwika reka mbatume kuri data bukwe
kugira ngo amenye nubwo ngiye gupfa amenye uwanteye inda kuko mfite ibimenyetso by'uwanteye inda. Baramubwira bati ni wuye aho ati nyiri ibi bintu niwe wantwitse iyi nda ntwite kandi ndabinginze mumenye nyiri ibi bintu impetiri y'ikimenyetso n'imigozi yayo ndetse n'inkoni nyiri ibi bintu niwe twaryamanye antwika inda. Nuko baraza tekereza Yuda nk'umuntu w'umutware utagifite inkoni, umuntu w'umutware utagifite impeta, umuntu w'umutware utagifite umushumi, gusa no gutegeka mumuzane bamutwike. Yakoze amahano nyamara nawe ayo mezi yose yarashize yarabizi neza ko yasambanye, yarabizi neza ko nawe yakoze icyaha, ariko aravuga ngo nimamutwike. Nuko umukobwa araza baravuga ati nyiri ibi bintu ninde, babibariza mu ruhame. Babaza mu ruhame bati nyakubahwa nyiri ibi bintu niwe watwitse umukazana wawe inda, kandi mbere yuko tumutwika yatubwiye ngo tumumenyere nyiri ibi bintu niwe uwamutwitse inda. Ntabwo yigeze ababwira ko ari ibya Yuda. Yuda ubwe niwe wavuze ko ari ibye. Nuko aravuga ati andushije gukiranuka kuko ntamushyingiye umuhungu wanjye Shela. Nuko yemera icyaha, ariko mu by'ukuri iki cyaha yakemeye kuko ibimenyetso byagaragaye. Dufite abantu benshi mu murimo w'Imana badafite umutima wihana, ahubwo bihana ari uko haje ibimenyetso. Bemera icyaha ari uko hagaragaye igitsure n'ibihano n'ibindi, akaba ari bwo bemera yuko bakoze icyaha. Ariko birakwiye ko twari dukwiye kwihana, umutima wihana, tukagira umutima uca bugufi, tukemera gukizwa Imana itararakara, tukemera guca bugufi, tukabwira Imana ngo tubabarire turengere kuko twakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Uyu nguyu rero Yuda yakoze icyaha gikomeye cyane, ashaka kuriganya uyu mukazana we ndetse arasambanyisha n'ibimenyetso. Ariko mu by'ukuri Imana irabizi neza yuko Imana ireba mu mutima ikamenya ibyihishe, ikamenya ibyiherereye, izi neza yuko uko tuba duhagaze hari ibyo tuba tubitse mu mitima. Dufite byinshi dukora tukibwira yuko abantu ntibabizi, abantu ntibabibona, ariko Imana yo irabibona. Kandi Imana nubwo wabikoze wihishe, nubwo wabikoze wiherereye, Imana izabishyira ku karubanda. Ijambo ryo riravuga ngo igihe ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpanwe nawe rwose, ngo ari ku munsi uzaba umwe bizajya kumugaragara uko bikurikirana byose. Nagira ngo nshuti yanjye, iri jambo rigira icyo rikwigisha. Reka guhagarara ku cyubahiro cyawe, aho watsikiye ukagira intege nke, Imana igusange ikwibutse iguhe kwihana. Nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire utege amatwi neza, ubwire umutima wawe ngo aho nahemukiye Imana, ndagira ngo Imana impe imbaraga zihana kandi wihanire kureka. Uyu Yuda iyo aza kuba umuntu muzima, bari no kumubwira bati umukazana wawe yarasamye kandi aratwitira ubusambanyi, aho kugira ngo ahite avuga utwitire ubusambanyi mumuzane tumutwike yakoze ikizira. Ikibazo, tugeze mu gihe mu madini yacu duhana ibimenyetso by'ibyaha aho guhana ibyaha, aho guhana umuntu kuko yasambanye bagahana uwasamye. Nyamara ntabwo yiteye inda, bashobora kuba yarayitewe n'uwo muri iryo dini, ariko bagahagarika umukobwa gusa kuko ari we wayitwaye kuko afite ibimenyetso by'icyaha. Turimo turahana ibimenyetso by'ibyaha aho guhana icyaha. Birakwiye ko tumenya yuko Imana ihana kandi igahana icyaha. Ibimenyetso by'icyaha si byo dukwiye guhana, ahubwo dukwiye gusenga Imana ikaduha imbaraga z'umwuka wera ziduhishurira abo turi kumwe nabo, ziduhishurira uko bameze, maze tugahana cyangwa se natwe ubwacu tukihana, tutarindiriye ko Imana izadushyira ku karubanda. Wirindira yuko bazagushyira muri stade, wirindira ko bazagushyira mu ruhame, wirindira kuzahurira n'umuntu mu isoko akavuga ati ko nta ndezo wampaye, wirindira ko bizagenda gutya na gutya. Ca bugufi wihane, kuko ibintu byose Imana izabishyira ku mugaragaro, Imana izabigaragaza, nta cyahishwe kitazahishurwa. Ibyo dukorera mu rwihisho Imana izabigaragaza, ibyo dukorera hiherereye Imana izabishyira ku mugaragaro. Kandi nibishyira ku mugaragaro nta garuriro uzabugifite, abagukundaga bazakwanga. Abanyarwanda baca umugani ukomeye bakavuga ngo ujya hejuru bagasimbagiza, abajya hasi bagatsindagira. Aba barimo bagukomera amashyi nibo bazajya gukomaguza byakomeye, bavuga bati cyari igisambo, yari ibandi, yari umusambanyi,
yari ikihebe yari iki, nyamara mu makote tukubona umeze neza, ubwiriza uvuga amavuta menshi tutazi niba ari ay'Imana, ufite aho wavanye ari kubizi neza ko umushumi wawe usize hahandi, ubizi neza ko inkoni wayisize hahandi, ubizi neza ko ibimenyetso byo gucungurwa wabisize hahandi, usigaye gusura igishushungwe ari kera habayeho, nari umugabo ntihabwa intebe, ukwiye guca bugufi ukabwira Imana ngo nyeza ngarura mu murongo, ngukorere nk'uko bikwiye, ngukorere nguhamye, nkuvugire uzana abantu kuri Kristo. Niyo ntego dukwiye gutekereza, nibwo buryo dukwiye gukora umurimo w'Imana, tukareka kuba abantu babaswe n'imihango y'amadini, babaswe abantu bubaha imihango y'amadini barananiwe kubaha Imana. Imana n'izi ibyo ngibyo ntabwo izabinezererwa, nshuti yanjye. Rero nagira ngo nkubwire ngo ibyo dukorera mu mabanga ahiherereye, Imana iraje bishyire ku karubanda. Ibyo abantu barimo bakora ahiherereye, bumva ari abanyacyubahiro, bumva nta wabavuga, bumva nta wabahana, kuko bavuka kwa runaka idini niyo baryishingiye, ntibazakuvuga kuko ni so, ni nyokorome, ni so wanyu, ni nyoko wanyu, ni mama bishop, ni aposto, ni uwanyu, nta wugukoraho. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ibintu wakiniramo bitwa ko ari iby'Imana, Imana iraje bishyire ku karubanda, abantu babone yuko Imana yihagije, n'Imana yihagije, n'Imana yishoboye, n'Imana idaterwa inkunga, n'Imana ifite gukomera kwinshi kandi ifuhira gukiranuka kw'abana bayo. Ntagizemera ku izina ryayo ritukwa, ntagizemera ko ibintu bikomeza kuba uruvange, izakura urukungu mu masaka, niko yivugiye. Rero tugiye gusenga Imana, tujye gusengera muri iri jambo, tubwire Imana ngo udushoboze kugukiranukira, udushoboze gukora umurimo wako bikwiye, udushoboze kwihana by'ukuri kugira ngo tugarukire. Nawe wumvishe iri jambo, turimo tugana ku musozo, nabwo ko ari iminota mike tuzaduhanira ijambo kugira ngo umuntu wese yongere yinire isuzume, amenye uko agenda, asuzume umutima bya bindi byo mu ibanga uzi, ibibi byawe byo mu ibanga, abo ibyo bihanira imbere y'Imana, bibwira uti n'umutima wanjye ndamenekeye imbere yawe, ndakubwiye ngo Mana mbabarire, ungirire neza. Tujya gusenga Imana rero, hanyuma tubwire tuti tubabarire aho tutakugendekeye neza, kandi utubabarire utweze rwose. Reka niba udukurikiye nawe ufite akanya uce bufi umutima wawe, dusengane Imana, kandi niba wumvishe hari ikigutsinze mu mutima wawe, wihane kandi wihanire kureka, usaba Imana imbaraga kugira ngo utazabisubira. Ibyo ngibyo wakoze wumva udashaka ko n'abantu bazamenya, nibyo koko ntushaka ko bazabimenya, ariko nutabyihana Imana izagushyira ku karubanda. Reka dusenge Imana kugira ngo abantu twongere dufashanye guhemburana mu mitima, buri muntu wese abe inkomezi ya mugenzi we, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Reka dusenge. Mana, ni wowe uduhaye iri jambo ngo turigenderemo, ni wowe utugira inama ngo na bya bindi bibera mu rwihisho tubyihane, kandi dusaba imbaraga kugira ngo tuzabisubira, kuko nitutihana uzadukoza isoni mu ruhame. Umuntu wese wumvishije ijambo akaba afite ikintu cyamunaniye gutsinda, muhe imbaraga zo kukinesha, kandi buri muntu wese umuhe umurongo ngenderwaho kugira ngo tubashe kwirinda ibishuko n'imigambi y'umwanzi Satani, kuko dushukwa nawe tugashiduka twakoze ibyo udashima. Utugirire neza rero, uduhe kuba abanyabwenge kuri Imana y'inyabwenge, uduhe kuba bera kuri Imana yera, weze indimi zacu zivuga ibyera ko zivugira Imana yera, weze amaboko yacu akora ibyera ko akorera Imana yera. Utugirire neza rero, kuri Imana y'imbabazi witeguye kutubabarira umuntu wese uguhindukirira ukamugirira neza. Urakoze rero kumvishe gusenga no gusaba kwacu, uduhe umugisha twese abumvishe ijambo tukemera gukora ibyaryo, tubisenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Jyewe na Risamu Muvunyi, amahoro y'Imana abane namwe, murakoze cyane.